Bakamuha ikaze n'abana bakaboneraho bakavuga ati kuko ubuyobozi batuzaniye hari icyo buzakora bugera ikirenge Erega mu byabanje. Erega n'uwari umudugudu yahindutse umuyobozi w'akarere, ndetse n'uwari umuyobozi wenda tuve mu mujyi wa Kigali yabaye guverineri runaka. Cyomara ibikorwa byiza yakoze wenda hari aho yimuriwe, urumva, ndetse kandi akimurirwa aho ngaho aho yimuriwe we n'imbere y'abaturage, urumva. Kaboneka tumeze neza, ni amahoro, ntacyo bite se? bitwaye, ntacyo bitwaye, ntacyo bitwaye ko wahunze neza. ikigo. Murakoze nk'uko mwari mutubwiye ngo twareka abana, ariko twebwe ikintu twibaza, ubuyobozi hano niba bwarahindutse, ibintu byose byarahindutse. Nk'ubu dufite abana bato turerera haba incuke, hari abantu babambutsaga aha mu muhanda ntabahari. Ni ukuvuga ngo ubuyobozi niba barabuhinduye, bahinduye abayobozi n'abakoragamo hano bose barabahinduye. Ni gute urafata uri umubyeyi muzima ukohereza umwana w'incuke akaza hano muri kaburimbo nta muntu umwambutsa? Ubwo ibyo bintu wabisobanura ko ute? Urizera ko umutekano w'umwana uragenda akagaruka amahoro? Icyo ni ikibazo kimwe twari dufite kindi gitumye turi aha ngaha. Kandi ikindi, nubwo wenda mutubwira ngo dutegereze, hano tugira komite y'ababyeyi, hari njyanama twatoye twashyizeho. Abantu niba bicara bakavuga ngo bongeje minerval, baradutumijeho nk'ababyeyi turerera aha, bakabitumenyesha, bakabitubwira. Njyewe numva atari umwanzuro bari guhita bafata directement, bakabaye baba baraduhamagaye bakatubwira ati bimeze gutya. Umuyobozi niba tumutwaye nta kibazo, kumutwara banamutwara aho bashaka, izo ni inshingano zabo. Ariko twebwe turarengera iki? Inyungu z'abana bacu barererwamo hano, kugira ngo batagira ikindi kibazo na gahunda z'ikigo zikomeze, babone n'ababambutsa, babone n'ababigisha. Nk'ubu 3:30 zageze, ariko nta mwarimu wari uri mu ishuri. Abarimu bafite inama epfo iriya. Si twishyuye se? Twarishyuye. Mubabonye hariya muri ruhurura niho bari bari gusa. Tubura abarimu. Niba abarimu babuze na directeur akabura n'ushinzwe ikigo akabura, nibadusubize amafaranga yacu twatanze, tubajyane ahandi biga. Yabasubiza. Bamaze iminsi 3 batiga. Meze neza. Uhetse bag se? Mpetse bag kubera ko sindabona umwarimu wigisha umwana wanjye. Umwana wawe rero? Ari hano arimo arakina. 3:00 zigiye kugera. Ubundi 1:30 abana babaga binjiyemo hariya, none bari gukina. Ubwo rero tugiye kubataha. N'uyobora bavuze ngo niwe bashyizeho, ni directrice, nawe nawuhari. Urareba mu kigo iyo harimo abarimu babiri aba ari ikibazo gikomeye. Umwanzuro mufata ni uwuhe aka kanya? Umwanzuro- Kugeza 2:00 cyangwa nako bigeze 3:00 cyangwa 5:00? Nuko twavana abana bacu hano bakajya mu bindi bigo. Njyewe mfite agahinda cyane. Abana bacu bari bamumenyereye, bamenyereye teacher wabo, none ibi badukoreye baratunguranye. Ko wifashe gutya? Birababaje kumva umubyeyi azindukanye abana bazana kugira ngo bagire icyo bafata ku cyerekeranye n'ubumenyi, tukaba twebwe nk'ababyeyi tuzana abana ariko nta barimu usibye abarimu babiri. Aya masaha ageze nta mwarimu uri mu kigo usibye abarimu babiri. Tukibaza ngo ese umurongo turiho ni uwuhe, niba abana tubazindukana bafite speed yo kwiga, bakaba abana babura abarimu? Ikigo kidafite ubuyobozi nta gahunda kiba gifite. Urumva mbese sinzi, byaduteye ikibazo twese, ku buryo ni ikibazo gikomeye ku banyeshuri no ku babyeyi. Batubabariye rero bareka Umara akaguma kuri iki kigo, kuko yari agifitiye runini pe. Muganga gakondo Mutabazi, inzobere mu buvuzi gakondo. Waba ukora amafaranga agaca mu myanya y'intoki, waba warabuze akazi warashoje amashuri yawe, waba ufite inyatsi, waba waribwe ukaba ushaka kugaruza ibyawe mu gihe gitoya, waba uri umusore ukaba warikinishije, waba ugeze igihe cyo kubaka urugo ukaba warabuze uwo murushingana, waba uri umugabo ukaba warabuze imbaraga zo gutera akabariro cyangwa urangiza vuba, waba uri umugore ukaba warabuze amavangingo cyangwa utaraciye imyeyo, waba ufite ikibazo cy'uburwayi butandukanye nka diyabete, umuvuduko w'amaraso, amarozi ndetse n'izindi, ubu igisubizo cyahageze. Igisubizo nta kindi, ni muganga gakondo Mutabazi. Muganga gakondo Mutabazi akorera mu karere ka Rwamagana. Ku bundi busobanuro mwamuhamagara kuri nomero zikurikira. Muganga gakondo Mutabazi, igisubizo ku buzima bwanyu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwenye nitwa Cheketu Cheketu Chekechua, umugabo udakina n'abana, ukina n'abanyanasoro batandukanye mu bice bigiye bitandukanye. Nsibanganya ibyasenywe, ntanga isanabitima ku badukurikiye ku isaha y'isaa 2 zuzuye mu kadomo mu Rwanda, ku isaha y'isaa 3 mu baturanyi cyangwa abavandimwe bacu Abagande mu bihugu bigiye bitandukanye. Bamwe bararyamye, ahandi barakeye, ahandi ni umugoroba. Turi ku kigo Ituze, ahangaha ni muri office witwaga Teacher Omar cyangwa Omar Sengiyumva. Aka kanya turimo turavugana, ibiro bye birafunze, ikigo nta barimu bahari. Ababyeyi bamwe na bamwe, cameraman agenda batambutsa, bicaye ku marembo y'ikigo ahinjirira abana, baravuga ati nubwo Teacher Omar afite na YouTube channel yitwa Teacher Omar, barahagaze baravuga ati nibura n'uwamusimbuye tumubone. Abana bose banza kwinjira mu mashuri, ndetse nk'uko mugenda mubibona, ndetse no mu mashuri mo hagati aho twabashe gutembera, abanyeshuri ntabwo bari mu ishuri, ndetse harimo muri rusange ntabwo twabashe kubabona. Mu nkuru yatambutse yanyuzeho ku wa kane, aho Abayisilamu bose bo mu Rwanda cyangwa ababyeyi bose barera kuri iri shuri, yaba Abasilamu cyangwa n'Abakirisitu barera muri iri shuri, batakiye umukuru w'igihugu, ndetse batakira n'ubuyobozi bw'Abayisilamu mu Rwanda, ndetse batakira n'umuyobozi w'umurenge wa Nyamirambo. Ariko uno muyobozi nawe w'umurenge wa Nyamirambo yaje kuvuga amagambo akomeye yababaje ababyeyi, aho nyuma y'uko baje kuvuga, uwungirije mufti w'u Rwanda yaje kuvuga yuko Teacher Omar atakivuye kuri kigo. Nyamara ubwo turi hano kuri iki kigo, Teacher Omar twamubuze, ndetse n'imodoka ye iri hano iraparitse. Cameraman ntushyireho plaque ze, iraparitse. Omar twamubuze, ndetse n'abantu bari hano bose bacitse urunonogoro. Turi kuganira n'abaturage bagiye batandukanye, ariko abanyamakuru murabizi ko turi ijisho rya rubanda. Muri commentaire zagiye zitambuka mu byo twagiye dukora, ababyeyi baravuze ati ndetse n'abatanze commentaire bavuze ko ijuru rikorera ukiri mu isi, ndetse no ku munsi w'imperuka ukazagera mu ijuru warakoreye ijuru. Teacher Omar, Imana izakomeze imufashe muri buri kimwe cyose, kandi yatanze ibyishimo ku bana, yatanze umunezero ku babyeyi, ndetse no mu gihugu cyose muri rusange yatanze ibyishimo. Murabyibuka mu myaka 6 iheze nibwo Teacher Omar afite ikigo cy'abanyeshuri bakoraga mu musigiti wa Sezike. Iki kigo cyabagamo abanyeshuri ba segonderi, baza kugenda batatana batatana, ikigo kirafunga, Omar aza gufata kino kigo. Ariko nanone kuri ubu ngubu ababyeyi bari aha ngaha bati tutabonye Omar, abana bacu turabajyana. Aka kandi twabuze abarezi, ndetse twabuze na directeur w'ikigo, ndetse n'uwamusimbuye twamuze. Kanegere mu bamwe mu baturage, hanyuma twumve impumeko yabo. Ni Kigali News 5, ni Raji Empire, turi live, J1 niwe turi kumwe. Reka tuzamuka gato cyangwa tunamanuka hano. Reka tubanze abatuye isi yose tubereka kino kigo. Omar yabuze, ndetse n'abarimu babuze. Turaza kuvuga gituma abarimu, uza kuvuga aravuga, utavuga naza kuvuga, ariko turi kumwe n'ababyeyi. Uriya mugabo ntawe ushobora gutangaza, buri wese abanga icyambere n'amakuru. Uriya mama? Yego. Meze neza? Turashima Turi hano Imana. kwituza rero hano. Yego. Ko wifashe gutya? Birababaje kumva umubyeyi azindukanye abana bazana kugira ngo bagire icyo bafata ku cyerekeranye n'ubumenyi, tukaba twebwe nk'ababyeyi tuzana abana, ariko nta barimu usibye abarimu babiri. Aya masaha ageze nta mwarimu uri mu kigo usibye abarimu babiri. Tukibaza ngo ese umurongo turiho ni uwuhe, niba abana tubazindukana bafite speed yo kwiga, bakaba abana babura abarimu? Ikigo kidafite ubuyobozi nta gahunda kiba gifite. Ubundi abana basanga binjira mu kigo sangahe? Saa 1:30. Ubundi Omar agihari, abana saa 1:30 baga bari kukocinga ururimi, bari kwiga kuvuga ururimi, babyitoza kwiga kuvuga ururimi. None ubu tugeze aha saa 2:30 zigiye kugera, nta mwana n'umwe ufite gahunda. Ese koko icyo kigo kiri gukora cyangwa ntikiri gukora? Turahangayitse kubw'uko twese twabuze uko dusiga abana. Ntabwo wasiga abana uzi ko nta muyobozi ubarimo. Murisabira iki abadukurikiye, ndetse n'umukuru w'igihugu aradukurikiye, n'inzego zigiye zitandukanye, muramwisabira iki? Rwose badufashije batubwira niba ikigo kitagikora, tugaha abana bacu umurongo, kuko niba abana bagiye kwegereza gukora ibizami bakaba bari gucika intege mu kwiga, ni ikibazo, buri mubyeyi wese arahangayitse. Arabavugaga ngo ninde wasimbuye Omar? Ntabwo njye muzi, ntabwo njye mbizi. Ntabwo muzi? Akanya ko uhagaze hano, urerera hano? Ndaharerera. Aka kanya abana bari inyuma y'ikigo, nawe uri hano, igisubizo ni iki? Igisubizo nyine ni ugushaka igisubizo, ariko ntabwo bakagombye gukora ikintu nka kiriya. Ejo bundi amarira ababyeyi barize n'abana bakarira, ndetse n'imbere y'ubuyobozi, umuyobozi ukuriye mufti w'u Rwanda yavuze ko Omar atakivuye hano, ariko ku wa mbere ntabwo ari hano. Kandi mu nama yabaye ku cyumweru yarateranye, yemeza imyanzuro. Wenda nko ku giti cyawe nk'umunyamakuru hari imyanzuro yavuyemo rero tudashaka gutangaza, ariko twe turi ijisho ry'abaturage. Ko Omar agiye kuva kuri kino kigo, wenda agiye ahandi hatandukanye, ni izihe ngaruka ku bana ndetse no ku babyeyi? Abana bafite ingaruka ziteye ubwoba, kuko ikigaragara cyo Omar yarafashe runini kuri iki kigo, yarakizamuye. Urumva mbese sinzi, byaduteye ikibazo twese, ku buryo ni ikibazo gikomeye ku banyeshuri no ku babyeyi. Batubabariye rero bareka Omar akaguma kuri iki kigo, kuko yari agifitiye runini pe. Mwarabisabye, ariko wenda amakuru wenda angera 100% nuko atazaga kuri kino kigo. Mwarabisabye, amarira mwarize niyo ntabwo nahoze mvuga, nta gisubizo yatanze. Bamwe bati baradusuzuguye, abandi ati gutya na gutya, abandi ati muri Isilamu mu Rwanda harimo ikibazo. Oya, urebye amarira y'ababyeyi bashatse bagira bashaka kumva amarira yabo, kuko ni ikibazo gikomeye ku babyeyi no ku banyeshuri, kuko ntabwo bibaza ukuntu abantu b'ababyeyi bashaka kwifata bakarira. Ntabwo bari kuririra ubusa, ikigaragara cyo barimo kuririra ukuri. Ese gute bashobora kumukuraho, bakamukuraho gutyo gusa, abantu bose banatunguranye, nta muntu n'umwe ubizi, nta n'ikindi kibazo gitumye bamukuraho? Nk'ababyeyi turamutse tubajije ngo mbese Omar bamukuriyeho iki, badusubiza ngo batubwira impamvu bamukuyeho. Mwanze ku isi, mwanze gusubizwa impamvu bamukuye. Ntabwo na n'ubu tuzi ngo Omar agiye kubera iyihe mpamvu. Hano hari icyo ushaka kurenza nawe? Njyewe mfite agahinda cyane. Abana bacu bari bamumenyereye, bamenyereye teacher wabo, none ibi badukoreye baratunguranye. Bari kutugisha, bari kutwicaza bakadukoresha inama, bamara kudukoresha inama bakavuga ati bigenze gutya na gutya, twafashe umwanzuro n'uyu. Nta mwanzuro twari twaratubona, bituguyeho. Abadukurikirana murabona ko Omar yabanje kwisegura ku babyeyi, yisegura ku bana, basezeraho. Nyamara kuri iki cyumweru, ubu turi kuwa mbere, hari inama yateranye kandi yemeje umwanzuro udakubuka. Bamwe tugiye kuvana abana. Turabavana, ariko buriya cyane turabavana rwose. Kandi bari bageze mu gihembwe cya Mu gihembwe cya kabiri bari bagiye gukora n'amatest. Urumva turahabakura da. Twe tumenye teacher Omar, ntawe twari dukeneye. Arara mu byo bango muraduha Omar wacu, ni Omar wanyu natwe mu bya salamu. Niyo ari ku musalamu, ni Omar wacu naze, kuko dore mu kigo habagamo, twariragamo turi abana 500. Urumva none ubu ngubu urareba ababyeyi nibo bari mu kigo gusa n'abarimu babiri, abana bacu barajagara. Dufite rero impungenge yo gusiga abana bacu, kuko n'abarimu bahari. Ubwo urumva ikigo ari nk'aho cyasenyutse. Bamwe baravuga ngo abarimu bagiye muri crise. N'uyobora bavuze ngo niwe bashyizeho, ni directrice, nawe nawuhari. Urareba mu kigo iyo harimo abarimu babiri aba ari ikibazo gikomeye. Umwanzuro mufata ni uwuhe aka kanya? Kugeza saa 2 cyangwa nako bigeze saa 3 cyangwa saa 5? Nuko twavana abana bacu hano bakajya mu bindi bigo. Urakoze. Turacyatembera mu babyeyi bagiye batandukanye, turacyatabariza ababyeyi ndetse n'abana, turacyavuga buri kimwe cyose kigiye gitandukanye. Nk'uko mureba, umuhanda wuzuye abantu hejuru, ababyeyi bamwe bari hanze y'ikigo ndetse n'abana, n'umutekano w'abana ubu ngubu ubu tuvugana nawe ari. Nituza kuzamuka muri mu muhanda ushinzwe kwambukiramo abana, urasanga n'uwari ushinzwe kwambutsa abana nawe ntaho hari. Biraza kugenda bite? Reka dukomeze tuzamuke tumenye byinshi bigiye bitandukanye, kandi gahunda zose ni ku murongo. Salamu mugabo, ajya ati aramutse mama. Meze neza? Meze neza. Wetse bagasi? Metse bag kubera ko sindabona umwarimu wigisha umwana wanjye. Umwana wawe ari? Ari hano, arimo arakina. Saa 3 zigiye kugera. Ubundi saa 1:30 abana babaga binjiyemo hariya, none bari gukina. Ubwo rero tugiye kubatahana. N'umwanzuro se? Niwo mwanzuro. Omar adahari se ntabwo abana Oya, turashaka Omar. Bavuze basi wamusimbuye. Cyangwa baze badusubiza yacu, n'uwamusimbuye ntituri kumubona, ibiro birafunze. Ubwo se wasiga umwana umusigiye? Uravuze ngo abana ntabwo bakwiga Omar adahari. Ubundi Omar bari kumubaza iki? Bazane Omar, kuko Omar adufatira abana neza. Omar ubundi ikibazo gihari cyatumye bamukura aha ni ikihe? Rero kugeza ubu izi saha ibiro byose birafunze, nta mwarimu, nta muyobozi. Abana twabazanye, muragira ngo tubigenze gute? Tugiye gucyura abana bacu. Muravuga ati ni igihombo ku mafaranga twatanze, kandi ni mu gihe Kuwa kane umwana ntariga kandi twe twarishyuye. Muragira ngo se tubigenze gute? Reka twumve uno mugabo nimba n'umuyobozi aratubwira. Assalamu alaikum. Meze neza. Sizi kuvuga kandi. Ntabwo nshaka, oya, byihorere. Mwana, byose urabifata, ni gahunda. Twe ntabwo tujya tunanirwa buri kimwe cyose. Tujya abana bambukira aka kanya, abantu babambutsaga nta n'umwe uhari. Ni inkuru y'incamugongo, nyamara ibintu ushobora kwita ko byoroshye birakaze. Mu muhanda haraza kwerekana uburyo abana barimo barambuka, ndetse n'abaturage aho byinshi bitandukanye. Turaza kuva hano tumenye umwanzuro, ndetse turaza no guhamagara ubuyobozi twumve ko gahunda zifashe. Abana barimo bariyambutsa. Bambutse umusaza. Utinye. Salama wowe. Salamu. Umeze neza? Tumeze neza, ariko Mugabo hano. ntabwo tumeze neza cyane. Kuba twabyutse mu gitondo tuzi ko abana 1:30 bagomba kuba bageze hano, 2:00 batangiye isomo, ariko ubu ngubu tugeze ku isaha ya 2:09, hari abarimu batatu, abandi ntabwo nakubwira ngo Bagiye mu barimu bagiye barenga mirongo ingahe? Mu bana barenga makumyabiri na Mu barimu batanu. barenga 30. Mu bana barenga 30, mu barimu barenga 30, nta abarimu bane nibo bagaragara. Ntabwo rero twebwe twazana abana ngo tubure abarimu. Niba abarimu babuze na diregiteri akabura n'ushinzwe ikigo akabura, nibadusubize amafaranga yacu twatanze tubajyane ahandi biga. Bamaze iminsi 3 batiga. Ni Omari cyangwa ni abayobozi? Ntabwo ari Omari, kuko Omari ntabwo yatwirukanye, yabirukanye. Ahubwo abajyanye Omari bagatuma n'abana bahangayika, nibadusubize amafaranga. Ikiriho, aba barimu aribo bakoze inama ikuzaho Omari, nibo bakagombye kugaragara hano tukababona, bakatubwira impamvu bagambaniye umudiregiteri w'abana kugira ngo ave ku kigo. Ni abarimu batanu bamugambaniye hano muri iki kigo. Abo barimu batanu nibagaragare, baze hano batubwire impamvu bagambaniye Isa, bagambaniye Omari. Narangiza ubundi twakagombye kureba ushinzwe umutekano. Ari hehe? Ushinzwe umutekano yigisha hano muri iki kigo, yakagombye kutugaragariza impamvu teacher Omari atara Umutekano mu kigo se cyangwa hanze y'ikigo? Hanze y'ikigo, ariko anakora muri icyo kigo. Yakagombye kuduha information zatumye ibintu bigenda gutya, nawe akaba atari kugaragara ngo yigishe. Ubuyobozi bwa RMC cyangwa ubuyobozi bw'akarere ka Nyarugenge cyangwa umurenge wa Nyamirambo? RMC ntabwo tuyizi, ntabwo yigeze itwigaragariza, ntabwo yadukoresheje inama ngo tumenye ngo Omar agiye gutya. Numushyiremo, rekeza hano, numushyiremo, rekeza hepfo ngo ngukibazo ntabwo urimo kugaragara ho. Iki kigo ni Omar wakifindiye, urumva? None amaze kukiyobora, yagishyize ku murongo. Abana yabigisha ari 30 bageze kuri 500, batangiye kumugambanira, bazana ibibazo. Noneho abana bacu nibabaduhe tubajyane, niba nta mwarimu uhari ngo aze abigishe. Ko nta bayobozi tubona hano kandi ejo ndi twarabonaga? Si cyo kibazo, n'abarimu ntibaje kandi twazanye abana. Niyo mpamvu nabo bavuze ati turajya aho Omar agiye, ariko Omar yatangaje ko aho agiye naho azahabyaza umusaruro. Ariko noneho natwe ubwacu turamukeneye kugira ngo adukoreshereze abana bacu ibizami. Bamujyana hagati mu masomo nkande gute? Mwarishyuye. Twarishyuye yacu, bakaba badutwaye umuyobozi w'abana bacu badashoje ibizami. Mama, wari ukirenza wowe. Nibatugarurira ayo twishyuye, twe tujyana abana bacu ahandi, nicyo mbona. Murabajyana kandi uzuye mu gihembwe cya kabiri. Turabicaza ubwo ngubwo nibyo bashatse. Mbese iyo batinyutse gukura umuyobozi mu kigo igihembwe kitararangira, baba bashaka iki? Barakura inkoko mu mishwi bayijyana hehe? Barakura inkoko mu mishwi, bagasiga imishwi aho ngaho bagatwara inkoko. Nibatuzanire umuyobozi wacu. Okay, ni amarira n'agahinda, baratabaza ndetse n'umukuru w'igihugu mu nama yabaye kuri kino cyumweru yemeje ibigiye bikurikiye. Turaza guhamagara abayobozi bagiye batandukanye, baraza kutubwira uko bimeze, kandi buri kimwe cyose ni ku murongo. Reka wenda dusubikire aha ngaha, mu kanya turakomeza tuba abarimu, yaba ababyeyi, yaba ndetse n'abashinzwe amasuku agiye atandukanye. Reka negere n'umugabo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tubabajwe n'inkuru yo kubura diregiteri abana bakundaga, yarabaseze, natwe twamukundaga, nta n'ikibazo twari dufite. Ahubwo impamvu yavuyeho cyangwa bamuvanyeho. Bakadusobanuriye tukamenya uko byifashe. Naho ubundi ni umwarimu mwiza, umutica mwiza, abana bose biyumvamo n'ababyeyi bose biyumvamo. Ahubwo baduhe impamvu bamuhagaritse, natwe tumenye uko byifashe, natumukurikira tumukurikire. Murakoze. Yo gutungura umwe mu barimu, aka kanya bari hanze y'ikigo, dore impamvu ari impande y'ikigo, naduha amakuru nataduha, ariko nanone kamera tugendane ku murongo. Ushinzwe kwambutsa abantu ukaba uri hano hanze. Dore ubambutse yagiye. Ari wowe. Assalamu alaikum. Nako materi ntari umeze neza. Nta kibazo umeze neza. Ngiye twavuganye nta kibazo. Nta kibazo. Bari bahagaranye n'umwarimu yanze kuvuga arakwepye. Ari inyuma y'ikigo. Nyine. Bimeze bite se? Ngo ari kuvuga ngo bagiye gukora. Saa 3 zigiye kugera. Saa 3 zigiye kugera nyine, ubwo ntago turamenya uko bimeze. Ntabwo muramenye uko bimeze. Umwarimu arirutse uramubonye? Avuga ati oya, ariko nanone uburenganzira bwe. Kubera ko ashobora wenda kuvuga ati batubwire impamvu bamuhagaritse, kuko abana bose yabasezeye bahise barira. Eske urumva umuntu ukunzwe n'urubyiruko, abana yareze, bamwe bari kujya hejuru abandi bari kuvuka, ubwo burere ariko base nibwo bari gutinya gukomeza, cyangwa ni hari ikibazo afite bakivuge natwe tukimenye nk'ababyeyi. Yego. Kuba abarimu bari hanze y'ikigo, no mu kigo harimo abarimu barenga muri 3, kuko twinjiye no mu kigo no mu masare y'ikigo nta mwarimu urimo. Ibi bisobanuye iki? Nabo baba bavuze ati reka tugere n'umuyobozi wacu kuko tutazi utuyoboye. Birumvikana gutangira burya biravuna. Niba hari uwari umenyereye ahantu umenyeranye n'urubyiruko muri kumwe, bakaguhagarika utazi impamvu baguhagaritse, harimo ikibazo. Noneho natwe ababyeyi batubwire impamvu babahagaritse. Urumva n'abari basanzwe bakorana neza bakabazaniramo undi muntu, harimo izindi mpungenge twe tutaramenya, cyangwa se nabo impamvu bahagaze hari igihe bazazivuga. Hari umuntu urimo kubwira ababyeyi ati mwinjire mu kigo, mwinjize abana mu kigo, ndetse twanamwegera akaduha amakuru. Ashinzwe iki uriya hari hepfo? Sinzi, ubundi nari maze iminsi nza hano nkabona hari abantu benshi, nkabona sinzi uko byifashe, ariko amakuru nyayo nyamenye muri iki gitondo numva ngo Teacher Omar ngo bari kumuhagarika, ngo hari abari kumurwanya. Eske abo bamurwanya bagaragaze n'icyo bamurwanyiriza. Niba yigisha nabi babivuge, niba yigisha neza twe tuzi ko yigisha neza, abana neza na buri muturage na buri munyeshuri wese amwiyumvamo. Abo rero nabo batugaragariza icyo batuzaniye, tumenye ko turi kumwe n'aba barezi beza. Turacyazenguruka, turacyari live, turekana n'uburyo abana barimo barambuka. Gato hari umuyobozi ubonye ko twateye kamera atambika umujyama iramye nuko mumubona, ariko nyuma yari abana nawe ntago zi bagwana uko zimeze. Yemwe batinye, twe turi hano kubavugira, ubwo ibindi byose ni Imana mu ijuru. Assalamu alaikum Zaki. Ewana turashaka izuzuye, turashaka izuzuye kandi uri mwarimu, siri mwarimu ndabizi. Okay, turacyari live, turaza kuva no tumenye umwanzuro ngo bimeze gute. Cameraman ukatinze duhamagare ubuyobozi tumenye ngo bimeze bite. Turaza kubagezaho inkuru 5 kuri 5, kandi abadukurikiye mwibuke nyamuna gukora subscribe, like, share ndetse na comment. Amashusho turimo turayafata. Turaza kubagezaho buri kimwe cyose gatanu kuri gatanu. Hari inzego zigiye zitandukanye. Barimo bari mu ngo, bamwe bishimye, ababyeyi bari hano barimo kubwira panda ati bariya ni abarimu banze kuza, abarimu bahunze ikigo. Nitwijya tunanirwa cyeke iyo twigirishije abarimu bitsimbe bata abana. Ababyeyi barimo baravuga ati inkoko ivuye mu mishwi yaturaze bigenda bite? Ariko nanone abadukurikiye tunibutse n'ababyeyi baza gukurikira kino kiganiro, burya iyo umuyobozi manda ye irangiye yavaho cyangwa akimurirwa mu bundi buyobozi w'umujyi wa Kigali. Kameramani uri kino kigo tugende buke. Si mu gihe tujya gutsimbura abarimu ahantu bitsindye, bibaza ngo bigenze bite? Afana agiye kuvuga ati barimu rwose muzamuke muze mutubwire bagwa gahunda zose zimeze gute. Bamwe bahise bajya mu bikari. So like, share ndetse na comment. Turi ku kigo Ituze yari mu murenge wa Nyamirambo mu karere ka Nyarugenge, mu kagari ka Mumena niho duherereye. Iki kigo Omar Nsengiyumva yari amaze imyaka igera muri 6 arerera muri kino kigo. Gahunda zose ari ku murongo, dusimbura abarimu ndetse abarimu ariko so by the way reka nakire mugenzi wanjye hano. Assalamu alaikum. Meze bite giti gitefashe ibisambure? Abarimu kamera yacu irimo irerekeza mu barimu bari inyuma y'ikigo n'abaturage, tubaza ngo abarimu ko ari inyuma y'ikigo kari amasaha y'ishuri yatangiye. Urumva rero nibisa nkaho ari imyigaragambyo irimo kuba kano kanya. Ariko mu Rwanda ntabwo byemeye, ahubwo ababyeyi baravuga ndi dukeneye kureba diregiteri w'ikigo n'ubundi buyobozi. Kandi tuvugana twageze hano saa 1 tugeze saa 4, ikigo cy'inoza ibiro by'ikigo birafunze, nta diregiteri mushya n'abarimu bahunze amashuri yabo. Gusa hari abarimu barimo barigisha urumva bajya muri 2, aho hari abarimu bagiye batandukanye. Afande arimo arabwira abarimu ati nimuze ni hepfo, ati nyabuna nimuze. Ariko dushyizemo natwe ubusesenguzi, nubwo ushobora gusanga hari abana benshi cyane agiye bumva ngo barwaye ngo stress ngo za diregiteri wabo Omari, Teacher Omari, ariko ugasanga n'ubundi n'abarezi babo nimba bahunze ikigo abana bo baraza kubibona gute? Afande arimo avuga ati turi mu buyobozi bwiza, muzamuke muze mu kigo, muze mu kigo byose biri ku murongo. Hari umwana ngo wabwiye se ejo bundi ngo pa ngo ngiye ngo n'abana bagenze ngo kuwamire ngo tuziyare kuko twabuze Omari. Ikibazo urumva nimba urumva n'abayobozi ndavuga wenda nk'abarimu babo bagombye kuba intangarugero, bakakira umuyobozi mushyashya uje bakamuha ikaze, n'abana bakaboneraho bakavuga ati kuko ubuyobozi batuzaniye hari icyo buzakora bugera ikirenge byabanje. Erega n'uwari umudugudu yahindutse umuyobozi w'akarere, ndetse n'uwari umuyobozi wenda tuve mu mujyi Kigali yabaye guverineri runaka. Cyo mari ibikorwa byiza yakoze wenda hari aho yimuriwe urumva, ndetse kandi akimurirwa aho ngaho aho yimuriwe we n'imbere y'abaturage urumva kaboneka kimeze neza. Ni amahoro, ntacyo bitwaye ko wahunze ikigo. Zaki imeze bite ko wahunze ikigo? Ntabwo duhuriye ku kazi nane. Mbonye afana zo kubakora hepfo ababyeyi ngo dore abarimu ngo bagiye ntukate ijwi ry'uko umbeshye ngo nawe. Oya mbonye afana avuga ati muzamuke muri abarimu. Hano ni nyuma y'ikigo ntabwo ari mu kigo. Ndabyemerewe. Gucunga umutekano w'inyuma y'ikigo. Uri umwarimu urimo gucunga umutekano w'inyuma y'ikigo. Ntabwo no gucunga umutekano. Nta kibazo. Ni gahunda. Ari umuyobozi. Ni yisi ariko ngo ni yisi ariko none umuyobozi w'abarimu ari inyuma y'ikigo. Uwo ni umuganga akorera aho ngaho. Mbese Zaki, urimo uravuga ngo umuyobozi w'ikigo ari inyuma y'ikigo saa 3 zigiye kurenga iminota mikeya. Yego. Turimo turaga dusesengure neza. Aya mashuri ni nasari na primaire. Yego. Guhera mu wa 3. Yego. Guhera mu wa 4 kugeza mu wa 6. Higishwa system yitwa professor Orayizi. Aho mwarimu yinjira undi agasohoka. Yego. Ntabwo bivuze ngo nimba njyewe mfite isaha 4:00. Okay, nabyumvishe neza. Ntabwo rero mfite isaha 4:00. Umwanya w'amasomo ntabwo uragera. Benziritse mu buryo runaka. Ariko niba tutibeshye abashinzwe umutekano baje kubareba aho mwari muri hagaze hari hepfo. Nawe nyirangwamubonye twari baje kureba. Yego. Mu busesenguzi bwawe umubyeyi bamukurikiye kubera iki? Bon, ni umwe mu babyeyi sinzi wenda ushobora kuba waje hano uno munsi, ariko ni umwe mu babyeyi bagaragaye kuva ku munsi wo kuwa 4 bateza imyigaragambyo, akorana sikandari idasanzwe. Wowe kitimajina ahantu umubyeyi muzima uri gutanga uburere. Ariko mu Rwanda nta myigaragambyo yemewe. Yinjira mu kigo agaterura umwana we mu banyeshuri 50. Cishwa hano twigendere. Ubwo se uwo ni umubyeyi wo kurerera u Rwanda? Ni ikibazo. Ni umubyeyi wafashe umwana. Wowe kitimajine umwana ari kwiga, mwarimu ari mu ishuri, umubyeyi araje guhaguruka ngo cishwa hano twigendere mu kigo nta kintu na kimwe kikivuze. Ubwo ni uburere umubyeyi arimo araha umwana. Ababyeyi bagenzi be nawe tunenge bamwe mu babyeyi bitwara gutyo. Ariko wenda ikihari urumva ababyeyi barashaka kuganirizwa banabereke umuyobozi wenda mushya abana bakomeze bige. Erega imitoramo abana mo baragira. Kandi Teacher Omari yamaze kwishyira abana bamaze kumwishyira mwahari ari se. Ni ikibazo. Rero namwe nk'uburezi nk'abantu batanga uburezi ku bana mwagombye byibuza kubanza guhereza ikaze umuyobozi mushyashya uje n'abana bakabaza kuboneraho kugira ngo baze kwakira. Nta na rimwe umuyobozi mushyashya yigeze mu ikaze. Itangazo wenda ntabwo ndi bubivuge nk'umuvugizi w'umuryango w'Abayisilamu mu Rwanda, ndabivuga wenda nk'umuntu byabaye mpari. Hari kuwa 4, hari kuwa 3 dutangarizwa yuko mu muryango w'Abayisilamu habayemo impinduka. Yego. Directeur Omari muri ku kindi kigo, hari n'undi mudirectrice wimuriwe hano. Yego. Banaduha gahunda yuko umunsi uri bukurikiraho bukeye bwaho ku isaha y'i 3:00 hagomba kuza kubaho ihererekanya bubasha. Yego. Ihererekanya bubasha ntabwo navuga ngo byatumye bibaho. Ni gahunda yagomba kuba 3:30. Saa 1 umuyobozi yari ari mu kigo n'abanyeshuri muri sale. Oya, umuyobozi usanzwe yari ari mu kigo muri sale n'abana. Sinzi icyabaye, wowe sinzi formule nimwanyumvisha uburyo ngo uri bukoreshe ku buryo ikigo cyose abana bose barira. Ariko umubyeyi ukunzwe nk'ubu ngubu urumva hari niho umuntu ushobora kutubwira ati umuyobozi wacu wenda aravuze ati kubera wenda izabukuru cyangwa kubera impamvu urumva nagishoboye wenda kuba nayobora ndava mu kazi. Abaturage twese twajya agahinda ko twaba umuyobozi wacu tuje kuri byinshi, ubundi uzaza azakora iki? Nicyo twatekereza. Ari ikintu abantu tugomba gusobanukirwa. None ngiye kubibabwira nk'umunyamakuru mugenzi wanyu. Okay, mu munota umwe kugira ngo tujye kureba ko noneho ibiro by'ishuri byafunguwe. Ibiro by'ishuri birafunguwe. Twinjire mu mashuri tuye n'imbana mu mabari. Wahoze ari umuyobozi yarakinze ibyo akajyana imfunguzo. Ese ariyobora kino kigo kari cyarenze? Urakeka byaratewe n'iki? Kugira ngo afunge. Kugira ngo afunge ibiro. Kandi ari umuyobozi batugiye gushaka umuntu. Kubwira mu ijambo rimwe ni imyumvire iri hasi. Kuko wowe nimbuzi yuko ahaye urupapuro rukwimura mu kandi kazi. Mwese muri abanyamakuru turaryama tukabyuka tukabona urupapuro ruvuga ngo uwari meya wa Ngoma yagizwe minisitiri cyangwa yimuriwe, birashoboka. Agenda afunze ibiro by'akarere ka Ngoma, nacyo ni ikibazo. Urumva nabyo ni ikibazo. Afunze ibiro by'akarere ka Ngoma. Reka twerekeze guhera saa 1 turi hano, turaza kuba tumenye umwanzuro ndetse n'abayobozi batandukanye turaza kuganira nabo. Turanerekeza no mu kigo turebe niba abanyeshuri barimo kwiga, bakomeza batubwira ko abanyeshuri bariga. Tugiye kureba turebe neza ese koko ibyo bintu. Biri kuba cyangwa se Dushimira n'ubuyobozi bugiye butandukanye, harimo polisi n'inzego zigiye zitandukanye, Na DASSO. bakomeza kubwira abaturage ati mwegere hano tugire icyo tubabwira. Ariko mu myumvire nanone itari myiza y'ababyeyi, nabo bagize gute, ati muzane Omar cyangwa muzane musimbuze. Cyangwa ariko njye hari ikintu ntarimo kumva neza, nimba hari hagiye kubaho ihererekanya bubasha, ubu ibiro bigafungwa, ababyeyi bakigaragambya bakavuga ati Ubu "Reka tuvugana reka birafunze." Birafunze. Ubu tuvugana ibiro birafunze. Tukabona Ku isaha yawe ababyeyi ni sangahe? Bigaragaze isaha yanjye iri kubara. 3:14. 3:14. Amasomo atangira saa 3. Saa 3. Abana bakajya mu ishuri saa 8:30. Birafunze, aribaza ngo haraza gukurikira iki, ariko turaza gusoza tukimenye. Turaza gusoza tukimenye, turagana mu mashuri. Niba wabyumvishe neza, uriya mupolisi uri hariya arebye umuganga wari uri hariya hepfo, aravuga ati nawe Nawe ni umuyobozi. Ni umurezi. Nawe ni umurezi uri inyuma y'ikigo. Ni ikigaragara yuko n'ubundi harimo bamwe Ariko mu barezi. mugenzi wacu yatubwiye yuko, urumva, abarimu bagiye batandukanye bagenda basimbura kubera n'isomo bagenda batanga. Baba batanga cyangwa n'amasaha Ari yatubwiye ngo isaha. Akantu k'amatsiko gatoya. Uri umunyamakuru ariko uri n'umubyeyi ufite abana hano. Cyane. Kutari mu babyeyi bari kwigaragambya? Ntabwo nakwigaragambya kuko ni mu gihugu cy'amahoro n'umutekano, kandi nta n'impamvu yo kwigaragambya ihari. Kandi byongereyeho uko impamvu utigaragambye ni uko uzi ko ibyakozwe byakozwe mu buryo Byagendeye ku bw'amategeko. murongo. Ariko Byakozwe mu buryo nanone bw'amategeko. haribazwa kwa kane umuyobozi wungirije mufti w'u Rwanda yaravuze ngo mu gihe tukiri dushaka kuganira ibyavugiwe hano tubishyira mufti mu bikorwa. Ibyavugiwe hano kubishyira mufti, urumva, aravuga ati Omar aracyagumyanga. Abaturage rero bari bazi ko akigumye hano, nicyo kibazo. Ikosa nanone rikomeye Ongera cyane ubanze. nongera kukubwira, twavuze ko akiri hano uwo munsi bukeye ko ataje mu kazi. Nicyo kibazo. Katwegere afana twumve Twegere, twumve. ibyo arimo araganiriza abaturage, hanyuma nyuma yaho turaza kubona ibintu bikurikira. Giteye pasi ku Karubanda TV. Yola. Kigali News ni itanu Radio Imfa tumeze neza. Tumeze Reka fresh. twumvire umuyobozi. Uwo bababwiye ko azahaguma cyangwa se ndetse. Ikibazo gihari. Murakoze nk'uko mwari mutubwiye ngo twareka abana, ariko twebwe ikintu twibaza, ubuyobozi hano niba bwarahindutse, ibintu byose byarahindutse. Nk'ubu dufite abana bato turerera haba incuke, hari abantu babambutsaga aha mu muhanda ntabahari. Ni ukuvuga ngo ubuyobozi niba barabuhinduye, bahinduye abayobozi n'abakoragamo hano bose barabahinduye. Ni gute urafata uri umubyeyi muzima ukohereza umwana w'incuke akaza hano muri kaburimbo nta muntu umwambutsa? Ubwo ibyo bintu wabisobanura ko ute? Urizera ko umutekano w'umwana uragenda akagaruka amahoro? Icyo ni ikibazo kimwe twari dufite kindi gitumye turi aha ngaha. Kandi ikindi, nubwo wenda mutubwira ngo dutegereze, hano tugira komite y'ababyeyi, hari njyanama twatoye twashyizeho. Abantu niba bicara bakavuga ngo bongeje minerval, baradutumijeho nk'ababyeyi turerera aha, bakabitumenyesha, bakabitubwira. Njyewe numva atari umwanzuro bari guhita bafata directement, bakabaye baba baraduhamagaye bakatubwira ati bimeze gutya. Umuyobozi niba tumutwaye nta kibazo, kumutwara banamutwara aho bashaka, izo ni inshingano zabo. Ariko twebwe turarengera iki? Inyungu z'abana bacu barererwamo hano, kugira ngo batagira ikindi kibazo na gahunda z'ikigo zikomeze, babone n'ababambutsa, babone n'ababigisha. Nk'ubu 3:30 zageze, ariko nta mwarimu wari uri mu ishuri. Abarimu bafite inama epfo iriya. Si twishyuye se? Twarishyuye. Mubabonye hariya muri ruhurura niho bari bari. Gusa wavuga ngo uri kurera, ejo bazakwishyuza amafaranga abarimu ubwabo mubabonye hariya. Okay, ikibazo cyo dushaka mudufashe nk'abayobozi, mutubwire ngo umwanzuro ni uyu nguyu, namwe mudukorere ubuvugizi. Iki kigo kigira ubuyobozi bwo mu musigiti bugikuriye, bakadusezeranyije ibintu, bakatubwira ati ibi bintu bigiye gukorwa gutya, n'abana bakagenda ku murongo. Murakoze, twe n'icyo kibazo ababyeyi dufite. Yes, ni ubuyobozi bukiganiriza abaturage bababwira ko bagomba gutegereza igisubizo cyiza, ariko uravuze ngo bari mu tunama twabo. Bari mu kanama nyine. None se abarimu bigishiriza fira mu gishanga ko bakagombye kuba bari mu kigo mo imbere bari kwigisha? Bari mu nama yabo nyine, ubwo bakoze inama yabo hariya hepfo. Bivuze iki kuri wowe? None se ubwo ngewe biranshimishije kuba twazanye abana ku ishuri aho bakagiye kubigisha bakaba bari inyuma y'ikigo, mbese urumva byumvikana? Ati mu minsi mike murabona igisubizo. Ubu se igisubizo kuva ku wa kane tugitegereje kiri hehe? Ko twakibuze, ntacyo turi kubona. Mushyashya ntitumuzi, ntidufite uwo twabaza ikibazo umwana yaba afite. Nk'ubu bajyaga bazana amahomework ku wa gatanu, ntayo bigeze bazana, bivuze yuko n'ubundi batari kwiga. Twakira n'uyu mubyeyi. Murakoze. Yego, ikibazo. Nkanjye ikibazo cyanjye cya mbere mfite, impamvu nabyukiye ahangaha, umwana wanjye yari yanze kuza ku ishuri. Kugira ngo rero aze, umwana namwinginze ndamuherekeza. Mu kumuherekeza namugejeje ahasanga nta muyobozi n'umwe uri mu kigo. Mu by'ukuri ubwo uwo mwana wamusiga ahangaha ukavuga ngo umusigiye Twebwe dufatanye rero. Umwana atagize ikibazo wakibaza. Ngiye kuba mpagaze ahangaha nuko umwana wanjye yari yanze kuza, ndavuga nti reka nze ndebe n'umuyobozi mushya uhari, menye ngo umuyobozi mushya dufite ni uyu nguyu ushaka kureberera uwo mwana, wabaza ikibazo cy'umwana wawe. None uwo muntu nta n'umwe uhari kugeza izi saha, ibiro birafunze. Ese nk'umubyeyi waje afite ikibazo ashaka kubaza, arakibaza ndi? Arakibaza ndi? Iki kibazo ni ikibazo kigomba kwigwaho. Ntabwo wasiga umwana wawe ubuyobozi ntacyo ubona, diregisiyo ifunze, waba umusigiye ndetse waba umusigiye nde? Erega ubundi hari ikintu tugomba kumenya, umwana ashobora no gukunda ishuri kubera umuntu runaka, sibyo? Nta bana benshi se banga ishuri? Barahari. Ariko abana bacu bakunze ishuri, bakunze kuza hano kubera ko diregiteri Umari yazanye. Niyo twabaga twaburaye, wabwiraga umwana uti genda, nibuze ukavuga uti Omari akamuha akanaguhamagara ati bimeze bute, ukavuga uti naburaye ariko umwana yaje ku ishuri, akiyeranja. None diregisiyo irafunze, ubu si ikibazo wakibaza nde? Ikibazo ngero nifuza, nimba ubwo buyobozi bushya barabuzanye, nibabugarure, nibabuzane turebe tumenye ngo abana bacu tubasigiye bande. Ejo imvura iyo iguye hano dufite za ruhurura nyinshi, umwana waguye muri ruhurura wamenya umubaza nde? Mbese ni ukuza, ni nk'uko wagenda ukamushyira mu ishyamba. Ni ikibazo gikomeye. Nuwo niyo twaburaraga abana bacu twaboherezaga uwo mari, kuko ababwiraga neza akafata neza bakaza. Yes, ni ibibazo bitandukanye ababyeyi bagiye bafite, ariko turaza kureba igisubizo cyabyo buriya. Ntabwo nasiga umwana wanjye nta muderegiteri ndi kura, nta buyobozi bw'ikigo ndeba. Iminota 30, umuntu nongera kubona hano nyuma y'iminota 30 hari icyo ngiye gukora kiri bukurikireho. Icya mbere, ubuyobozi bwarababwiye mugende mutegereze, bagiye kwiga ku kibazo cyanyu bazabasubiza. Niba birimo gutinda, muce mu nzego bishinzwe mubabwire muti abantu ibyo batubwiye ntabwo barimo kubyubahiriza, muze mudukemurire ikibazo. Ntabwo igisubizo cy'ikibazo cyanyu ari ukwigaragambya, murabyumva? Ubu iyo muri hano mu busitani bw'ikigo mwanze kuhava, mukaza mukahatera mukaza mukahatera intebe, murabyumva? Mwebwe murimo kunyumva muri hepfo, ubwo mwanze muzi uko ibibazo byatangiye. So ikigiye gukurikiraho, mbahaye iminota 30, ibibazo byanyu ubuyobozi bwavuze ko bugiye kubikemura. Uwo nongera kubona hano ndamufata mu rwego rwo kwigaragambya ku myanzuro ubuyobozi bwabagiriye inama, ubuyobozi bwabagiriye. Ubwo nanjye ndashaka icyo nkora. Tufasha abafite abana batonya tubafate tubacyure. Abana asari kuva wamuzanye hano wari ubizi uko bimeze. Ubu turi saa 3, ubu turi saa 3. Taha uze gufata umwana wawe igihe cyagenwe, kuko umwana ari mu masomo. Ntabwo tujya kuderanja abandi bana ngo tujye kubakuramo abandi. Nimutahe kandi mubyubahe mutyo. Mbahaye iminota 30, umuntu nongera kubona hano tuzagarura abana. Tuzagarura abana ubwo ari uko badusubije. So wenda afande tumwumvire kandi tunumve. Dusoza ikiganiro cyacu nuko afande ababwiye ati mutegereze mu minsi mikeya muzamenya igisubizo, kandi nanone nimukomeza kwicara hano muraba mumeze nk'abantu bigaragambije, kandi nyamara inama bagire ni nziza. Gusa mu makuru yandi ari ku ruhande nuko ababyeyi bavuze ati yego turategereza turi mu ngo zacu, gire epfo musaza, turategereza turi mu ngo zacu, ariko wenda ku munsi w'ejo nta mwana tugarura, ntawe tuzana. Reka dusabe ubuyobozi bwacu cyangwa abakuriye Isilamu mu Rwanda, RMC n'ibigo bigiye bitandukanye, badufashe baduhe directeur wenda mushyashya hano, cyangwa banegere abaturage gahunda zigende neza. Wenda ibyo muhora mu baturage banze kumva, banze kumva. Aravuze ati ariko afande arabwiye ati iminota 30 ishire mukiri hano murafatwa nk'aho mwigaragambije. Ariko nanone nibyo, ariko nibyo. Nimba ari abana barimo kwiga kano kanya ugasanga bafashe umwanzuro babateka tugere tubakuremo, abarimo bitonze barahita bagumurwa na babandi bavuyemo, usanga ya marira arongeye arabonetse. Uravuze ngo buke babandi suko segonderi ari hano suko bayiheretse bavuga bigenda gutyo nabwo. Ese n'umudirecteur bazanye ko nawe uhari, urabona ibiro birafunze, arimo araza yagera hano ntabwo ari guhita ahagera, ari guhita agenda. Ati directeur ati kuki arimo aragenda mushya, ari kujyayo. Reka natwe turayafata yose ku murongo. Kiza kugaragara mu gihe abanyeshuri baza no gusohoka turaza kumenya abagwani n'indi bubambutse. Mama baravuga bati ese buriya ko twari dufite umuntu wambutsa abana baraza kwambutswa nande? Ni impungenge bafite, ariko nanone ushyize mu nyurabwenge nanone hari impungenge bafite zifite agaciro, ariko nanone ntabwo bwagombye kugenda muri buno buryo. Hari uburyo byagombye gucamo ubwo buyobozi bukagira icyo nibigaragambye gutya nta kintu kimwe bagira, nta gisubizo kirimo mu kwigaragambya. Unarebye no mu muhanda abamotari baraparitse, motari muve mu nzira, muve mu nzira, mudateza n'ikindi kibazo. Ariko tunyuze tunyuze n'ubuyobozi budukurikiye ko uno muhanda abaturage bakomeje gusaba ko bashyiramo na dodani, kubera mu mwaka ushize bari gukuramo abantu bagera muri n'ejo bundi hari umunyonzi wakuyemo hariya hirya ku ikoni, n'umumama bahagonze, hano hari n'umwana bahagonze. So by the way, reka tuba duhagazeho gatoya tuze kumenya ngo afande ibyo yavuze birubahirizwa cyangwa se ntabwo biri kubahirizwa. Abareranga barimo barigaragambya, ariko ntabwo ari impamvu kwigaragambya, nta nubwo ari byiza, ahubwo bagatashye seta zagera bakajyana abana babo bakazafata umwanzuro wo kubagarura cyangwa bakabyihorera. Ariko uribaza n'igihembwe cya kabiri umwana yamara igihembwe cya kane atiga, azana icya gatatu atiga, kandi aka kanya niyo wajya kubandikisha ahantu wajya kubandikisha ugasanga iki haruzuye. Niyo mpamvu usanga imbobo nyinshi mu muhanda, usanga nabyo batandukanye. Gusa gahunda zigomba kugenda ku murongo no kubona mama arimo ari mumbi ubuyobozi mwo kabyara mumbi ubuyobozi abwabegere babwira ati nyamuna bameze nk'abagogere bavuga ati amasaha nagera, bajya mu ngo zabo saa 6 nizigera baze bajyana abandi. Ariko bimeze reka tuba duhagaze, kameramani araza kwifatiriza, twebwe turaza kuza dusohotse ikiganiro cyacu.